Murakoze, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, Madamu First Lady. Nge ndi Assistant Commissioner of Police Claude Pagasi Augustin Jarud, nkaba navukiye mu cyahoze ari Komine Karago, aho bitaga mu Kazu, mu kwezi kwa 12 68. Amashuri abanza nayizeye iwacu Imihungwe, ayisumbuye nyiga muri Groupe Scolaire de la Salle de Byumba kwa Manswe, kubera ko navukaga mu karere gaturukamo Habyarimana Juvenal, byari ihame ko njye nagombaga kujya muri ESM, École Supérieure Militaire, ni ishuri rya gisirikare. Ibizami twayikoze mu kwezi kwa karindwi, byamaraga icyumweru. Ubwo niba ari abemerewe cyangwa se niba ari abatsinze, twarategereje, ariko njye byari ihame. Tariki 2 z'ukwa cyenda 91 nahise nza gutangira, tuja muri ESM, dutangira amasomo ya gisirikare. Twize amasomo ya gisirikare gusa, kuko ESM yari imyaka 4, ariko kubera urugamba rwari rukomeye twagomba kwiga amasomo ya gisirikare gusa, ibindi bikazaza nyuma. Twayize umwaka urenga, turangiza mu kwezi kwa 12, ariko muri ayo mezi hari amezi 2 Abafaransa, abakomando b'Abafaransa baje kutwigisha ubukomando bitwa commando DAMI, ni Détachement d'assistance militaire et instruction, bivuze ngo ni itsinda ry'ubufasha bwa gisirikare n'amahugurwa. Ubwo nagiye gukora mu karere k'imirwano k'Umutara, mfite ipeti rya adjudant, nja mu bataillon ya gatatu ya Muvumba, yari ikomeye cyane. Ubwo iyo bataillon ifite za position ziri hariya hoze ari komine Muvumba, ukamanuka mu isoko rya Rukomo, ariko kuri position ya Para ari kuyireba, ugakomeza école primaire yitwaga Ruhondo Rutongo, ugakomeza no ku ishyamba rya Nshekarije. Ubwo ngubwo twararwanye cyane, ibyo nta mbisubiramo. Nabonye ipeti rya sous-lieutenant tariki ya 1 y'ukwa mbere 1994. Bataillon yacu ya gatatu ya Muvumba, ubwo umukuru w'igihugu Habyarimana Juvenal yahanukwaga, ibataillon yacu ari muri réserve iri Igabiro, ariko ifitiye kompanyi imwe iri hariya Kabarore muri ya misozi ya Nyakayaga, nanjye nto narindi. Ubwo ceasefire zarahagaze, imirwano yongera atangira, Inyenzi Inkotanyi zakubye ravitaillement axes zose mu Mutara, abari kuri front bari imbere kuri champ de bataille. Byabaye ngombwa, hari amabataillon nk'ane yose byarangiriyeho, yagombaga gushaka uko avamo, yavuyemo. Nibyo nagenganira n'abajenerali bamwe n'abakomiseri bamwe, twakoze repli général, nkabakanira nzababwiraho nakorewe repli général. Ubwo barirukanse koko, biruka baje i Kigali. Ibataillon yacu ya Muvumba, ubwo ntitwasigaye turwana combat retardateur na repli tactique. Ubwo afande hano arabizi, aho ngaho za Nyakayaga, tukamanuka tukaza hariya Kiziguro, arabizi, imvura iri kugwa, tukakomeza tukagera hariya Kayonza, nabwo kuri kiliziya ya Mukarange, nabyo arabizi uko byari bimeze. Ubwo twarakomeze tugera hariya Musha, niho naje kurasigwa. Ubwo nja kuvurirwa i Kanombe, ariko mba muri ESM. Muri ESM byari bimeze nabi cyane, hari imbunda yaturasaga, niba yaraturukaga mu bice bya za Bumbogo, yaratubujije amahoro ara mu mujyi. Byabaye ngombwa ko nza gushaka muganga ngo nisubirire ku rugamba, kuko nabonaga binkomereye ndaho ngaho meze nk'umusivili. Icyo gihe noneho ubwo niri muri ESM, abasirikari inzirabwoba, natwe dufite ingengabitekerezo ivuga ko umwanzi ari Umututsi. Ntabwo ari Umututsi twagwanaga gusa uri hanze, ahubwo n'Umututsi wari mu gihugu ari umwanzi wacu. Iyo twari tuyifitiye iyo ngengabitekerezo. Naje gusubira ku rugamba. Ibataillon yacu ya gatatu ya Muvumba bwari iri ifite position i Nyamirambo, hariya ku Mumena, ukamanuka za Biryogo no kuri Lycée de Kigali. Yari intambara yo mu mazu, yari ikomeye. Ubwo ngewe nari kuri position iri munsi ya kiriya kibuga Kiyovu yakoragaho amahugurwa, mujya munsi. Ubwo Inyenzi Inkotanyi zari zarafashe point stratégique ya Rebero, nawe mureba uri Rebero ukareba n'i Kigali hose, ubu hakontorora. Ubu twarwanye intambara yo mu mazu aho ngaho, éléments avancés z'inyenzi. Ubwo ntangana nazo aho mu mazu, mbese muri amazu yantuza, kuko ntara ku musigiti witwa Kadafi barafitemo imbunda yadasagaho buri kanya irambuje amahoro. Nk'umuntu wari warize iby'intambara, nari ndi ofisiye, nabonaga ko twanatsinzwe. Ni namaze kwibonera ko ntashobora kubibwira abasirikari banjye, kuko amasasu menshi twakoreshaga, intambara zo mu mazu mugomba gukoresha za grenade nyinshi. Twakoreshaga grenade zakorwa n'umumajoro witwaga, izina rye ragibwa, ndibuka nagibwa, niba dukoraga za grenade twakoreshaga mu mazu aho ngaho. Bigaragara ko twe twamaze gutsindwa, nta n'amasasu dufite, kandi none umujyi wose wari entouré par l'ennemi. Ubwo nuvuga ko inyenzi ziri zamaze kudushyira hagati, dusigaranye ka plateau gusa n'imbunda zacu za rutura zarasaga muri CND zari zamaze kuba neutralisées et anéanties par l'ennemi. Ubwo zaravuye noneho Runda, zirahunga, zikomeza zerekeza za Gisenyi no muri Zayire. Ndetse na guverinoma y'abatabazi yari yamaze kuva i Murambi, ikomeza za Kibihekane aho ngaho muri Karago, zikomeza muri Zayire. Tariki 3 z'ukwa karindwi twakoze inama muri ka Kigali iyobowe na General Kabirigi. Aratubwira ati: "Désolé, ubu ngubu tugomba kuva Kigali, tugomba kwita tugahunga, tukomeza Zayire, kandi n'abaturage bose tugomba kubatwara." Ubwo nahawe na mission principale, ni compagnie nari mfite, ko ari njye ugomba mu masaha y'ijoro ugomba kuja imbere, nkanyura, ubwo nkava hariya muri sedo mu ntuza narindi hariya kumumena, nkamanuka Kimisagara, Nyabugogo, Giti cy'inyoni, nkagenda no ku kiraro cya Nyabarongo kugira ngo abaturage bambuke neza, mbese nta kibagoye. Ariko ubwo dukora iyo nama, saa 9 inyenzi zamaze gufata Runda. Ngewe ntawe nongeye kumenya, sinzi aho nagiye, muri cano nagiyemo, sinakurikira amabwiriza yatanzwe, ndetse sinakurikira, ngendera kuri yandi ya mbere. Njye naragiye nahora n'abaturage bava ahubwo Giti cy'inyoni, bava kuri ruri, bagaruka bati: "Murajya hehe ko inyenzi zafashe hariya?" Njye nta matwi nabahaga, ko nayo mfite mission principale bampaye. Nageze kuri ruriba, ha ubwo umwanzi nyine yari ari hariya i Ruyenzi, mitrailleuses zitunze hariya. Urabona ni ukuntu hameze, zitunze mbese uriya muhanda urabona uri ku Ruyenzi hariya, urasa kuri ruriba neza kuri kiriya kiraro, ni ahantu mbese haringaniye. Nta kintu agomba gukora, ko nzi ko ari ngomba kuvura itinéraire ngo abandi batambuke, kandi yari passage obligé. Passage obligé, ntabwo ugomba kunyura, ari ngombwa, nta kundi wakora, ugomba kuhanyura. Ubwo narese cyane, nararwanye, ndaresista, ndarwana cyane, ibya pratique bivamo, niga noneho nsubira muri théorie nk'umusirikare ariko officier, ibyo nize ni biki. Ntekereza ko hari protection mutuelle nagomba nize nayo, ubwo niyo nakoresheje. Kubw'amahirwe ndahanyura, ndambuka. Tugeze hakurya, ubu twagomba gukata iburyo tugenda dukurikiye Nyabarongo. Saa 11, saa 10 nibwo nagiye kora, butangiye guca, mbona hakurya noneho abandi bose bahinduye banyura mu Nzove. Nanjye nibwo narebye mbona hakurya, mbese abari ababirebaga bari tariki 4 bari bahari, mwabonye ko byari bimeze. Aho niho nagiye mbwira abajenerali n'abakomiseri ko ariho nakorewe prix général, kuko ubwo nahise ngenda kugenda kugera ku itariki ya 17 z'ukwa karindwi, saa 11:45 nibwo nambutse grande barrière, ubwo na la corniche, ubwo nambutse muri Kongo. Nahise mvuga ko mbaye impunzi, yari Zaire yabaye Kongo. Ubu ngubu hari imbwirwaruhame zavuga ko tugomba kujya Gatindo, ukomeza Rugunga. Twagezeyo, turongera turiyubaka, gushyiraho indi mitwe, dushyiraho n'umutwe ukomeye witwa CRAP. Ni umutwe wigenga. CRAP ni Commando de Recherche d'Action en Profondeur. Ni umutwe w'intasi ukora imirwano inyuma y'umwanzi. Nanjye nuwo nawe ndimo. Icyo gihe wayobowe na current Commissioner General, CG Evariste Murenzi. Icyo gihe ari kapitene. Kubera imikoranire yari iri hagati ya Mobutu Sese Seko na Nyangoma wayoboraga CNDD FDD y'u Burundi, ndetse na état-major yacu yari mu buhungiro, byabaye ngombwa ko badufata turi abasirikare batandatu tuyobowe na Colonel Gasarabwe. N'abasous-lieutenant batatu ndimo, harimo na adjudant na sergent major. Twagiye mu Burundi gufasha abasirikare b'Abanyangoma, kubigisha igisirikare. Ordre twayihawe n'uwari colonel Rwarakabije, aduha mission bien détaillée, concise, précise, ibyo tugiye gukorayo. Twanyuze mu Kivu, turagenda i Bukavu, twamara iminsi 3, turakomeza Uvira, tugerageza kwambuka kiriya kibaya cya Rusizi bitugoye, ari n'uruzi rwa Rusizi. Dufata mu ntara ya Cibitoke, turakomeza mu ntara ya Bubanza, tugera muri Bujumbura Rural. Twakiriwe na colonel Ndayikingurukiye, yari chef d'état major wa CNDD-FDD uruhande rw'igisirikare. Yaduhaye uko umutekano umeze mu Burundi, yarazi ikituzanye, abantu bari biteguye, natwe dutangira kwigisha. Adjudant na sergent major bigishije iby'imbunda kuva ku mbunda ntoya kugera kuri, bafite n'imbunda zikomeye, barafite na canon sans recul, bazi rero twita recoilless, hari simbizi. Ubwo barabigishe, twe twigisha tactique kuva ku platoon. Platoon igizwe n'abasirikare bangahe? Iba renforcée, de force bigenze gute? Ikompanyi igizwe na platoon zingahe? Ifite élément d'appui ingana ite? Ibatayo igizwe n'amakoyi angahe? Élément d'appui yayo ingana ite? Ibyo twishyuye byose twakoraga na pratique. Twagiye kurwana mu uruganda rw'icyayi twateye, niba ari Keza, ashobora kuba uko rwitwa, ni mu Bujumbura mu mujyi, ariko muri Bujumbura Rural. Twakoze za raid nyinshi cyane, dukora za ambush, embuscade, dukora na sabotage. Amezi 6 arangiye niyo twari dufiteyo. Ubwo twagezeho mu kwa gatandatu 95, twavuyeyo mu mpera mu kwa 12 cyangwa mu ntangiriro zo kwa mbere. Nageze mu Gunga nsanga structure, organisation yararangiye, kugaruka gutera inyenzi tukazikura ku butegetsi. Ahubwo navuze ninjye wasigaye, kuko iyo ntaraga n'umusirikari namabaza ngo idécline, iyo yambwiraga ngo kuidéclina umusirikari, idécline ukava izina ryawe, platoon irimo, kompanyi irimo, ni batayo yawe n'abayobozi bavuga, navuze nti birakomeye, twagiye. Noneho nasubiye muri ya unité ya CRAP. Iyo ufite inzego z'iperereza zikora neza, akazi kawe gakora neza. Inyenzi zaradutanze, ziradutera. Ubwo zatangiriye Kibumba na za Gatariyo hirya, zaze kugera hari Mugunga. Ariko mbere yuko iminsi 2 zahagera, abasirikare ba FAZ ntacyo bari bamaze, baratubeshaga. Twagiye gufata intwaro, babuze muze mufatira intwaro, tuzikura mu kigo cya Gatindo, tuba hariya, ariko inyenzi zirahagera. Uko inyenzi, uko nabonye zakoraga, zashaka gucura abaturage, kuko n'ubundi bakupaga ravita axe mwagomba kunyuramo mukomeza mugenda muri Zaire rwagati, ahubwo zigafungura mugaruka mu Rwanda. Kandi niko byagenze koko. Abaturage twabeshaga ko tuzabacura bemye, inyenzi zo zabacuye bemye, ndetse n'aba ex-FAR batashye bemye. Icyo gihe batahanye n'abaturage. Twe twarakomeje tugera Masisi. Nagiye kuba ku mwami witwa Bigembe, ndi kumwe na majoro Bahembera. Ubwo n'abayobozi bacu bakuru bari bariyo, bari agace kitwa za Butare, harimo colonel Rwarakabije na colonel Nkundiye. Baje kutumizaho mu nama, turongera turiorganiza, batuna na za position, batugomba gusubira mu Rwanda. Noneho usanzwe uri umuCRAP wowe, nibyo, bampa position ya Mweso. Mweso ni ahantu hari hafi ya paruwasi ya Gaturika, ariko na Gicanga byegeranye. Mu kwezi kwa kane inyenzi zarahansanze, nabwo zirankubita, ariko ndavuga ntacyo ndi gukora ahangaha ubundi, ko n'umuCRAP nkaba n'umucommando d'armes, reka nze Rwanda, mu Rwanda n'ubundi niyo mission yanjye. Nahise nza. Ubwo murayibona, kuva hariya kuza ukagira ngo ugere mu Rwanda byari kumena we na resistance nyinshi cyane, ariko nzirengaho, ngera mu kirunga cya Mikeno, ngera muri Karisimbi. Muri Karisimbi niho naje kubanza kumenya amakuru. Ubwo manuka ikirunga cya Karisimbi kuri tariki 14 z'ukwa gatanu, ngera hariya mu Byangabo, mpura na passage obligé, nagomba kunyura muhanda kugira ngo traverse ngwambuke. Turawuzamuka umusozi wa Mugogo, hari antenne. Ubwo niho twaraye. Mu gitondo inyenzi zimenya ko tuhari, zaraje kutwataka, turahagwana nk'iminota 10, 15, turongera dukora repli, tuja mu gihugu mo imbere. Twarakomeje, hari ku manywa, ngeraho navukaga muri segiteri ya Mpungwe na Rurembo. Nza kumenya ko n'ababyeyi banje batahutse, kandi ubwo banyuze za Masisi, bambanuka bahinguka za Bukavu, cyangwa ubwo bagaruka muri Karagwe. Nagiye kubareba nko mu masaha y'ijoro. Mu kugerayo. Icyo mama na papa bambwiye na bashiki banjye, barambwiye ngo: "Afandi Kadafi ahora dusaba kandi tubwira ngo nitukubona tuzakubwire ureportinge, uze ufatanye n'abandi kubaka igihugu." Njye nababwiye nti: "Ibi muvuga ntibishoboka. Njye ndi umukomando d'armée, nkaba n'umukarapu. Njyewe ubu ngubu ngiye i Kigali, intambara niho ngomba kwirwanira. Nimwumva amaradiyo avuga ko i Kigali amasasu ahari, muzamenye ko ari njye uhageze, kandi ubwo umujyi tugiye kuwufata." Ubwo nakomeje nambuka komine Giciye, tugera mu gace ka Murambo. Ubwo washobora kwambuka ikiraro cya Burugi cyangwa se tukanyura ku masangano Nyabarongo dukoresheje ubwato. Aho narahakubitiwe cyane, narakubiswe pe, nyanyi zarankubise mbese bikomeye. Mpindukira ku byo mama na papa bambwiye. Twagarutse inyuma ka repli tactique gatoya k'ibirometero 5. Buri musirikari uko ndabaganira, baramaze gushira, nasigaranye bake cyane. Abakomando bari basigayemo bari bane gusa. Mubwira nti: "Hari jenoside wakoze, wenda niba ngombwa ubonye ko kugendera mu ngezi Inkotanyi, wagenda ukireportinga." Maze kubabwira, ndabwira nti: "Tugiye mu ishyamba, tugiye mu Gishwati, no tugiye kongera gukora rero hamwe n'abandi." Nanjye natashe tariki 19 z'ukwa gatanu, nireportinga hari komine Giciye. Nkihagera haje Colonel Kadafi, hagera n'uwari kapiteni Karimba. Twaraganiriye cyane amasaha, isaha n'igice birarenga, bambaza: "Ofisiye, uri reporting urizanye cyangwa twari tukuzi kuri ntasi?" Ndabasobanura mbese. Baragenda, hakaza abandi bambaza, bamwe nkora interrogatoire, nsinya. Bigere saa 10, batujya mu modoka tugende. Abaturage bari bahari benshi baravuga bati: "Ko mwavuze ko nituzana umuntu wacu uri mu bacengezi azahita ataha iwabo, ku cyo mumujyanye?" Ubwo nagenza ku Mukamira, twinjiye mu kigo cya Mukamira, kuko ari ikigo nari nzi. Turamanuka tuca mu muhanda, mbona tugiye muri karitsiye y'abofisiye babagamo. Naragenza mu nzu nziza cyane, baransasira. Umuserija majoro yabagamo n'abofisiye, ko ntibari bahari. Muri cyumweru nahamaze, abofisiye bazaga aho ngaho bose baga baje kundeba, twicara tuganira ibintu byiza cyane. Mbese ndavuga nti: "Ndaza kubigeraho nyuma." Ndavuga ntibishoboka. Ubwo naramanutse, nza nsubira Giciye, niho nakoreye imirwano tuza guhiga abacengezi. Ibatayo ya 99 ya Colonel Kadafi twarabanye, twajanye mu bikorwa byo kurwanya umwanzi, abacengezi. Ubwo ndibo mvuga ko namaze kuba Inkotanyi, ntabwo nari nkiri. Ubwo nagwaranye n'ibatayo ya 9 ya Colonel retired John Tubesigwa ahari. Nagwaranye n'ibatayo ya gendarmerie, unité ya gendarmerie yabaga ku Kabaya, yayoborwaga na Lieutenant Twahigwa. Haje batayo ya 59, yari iyobowe na Lieutenant General retired Mushokamanzi. Namaranye nayo nk'umwaka urenga, niwe wanyigishije RPF icyo ari cyo n'amahame yayo, inyigisha na RPA icyo ari cyo n'amahame yayo. Ndabashimiye, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, kuko ibyo mwatoje ingabo zanyu zaramutse zarabidutoza. Tariki 8 z'ukwa mbere 98, hasohotse message ivuga ko nahawe inshingano muri RPA. Ubwo nari kumwe n'uri sous-lieutenant umwe n'abandi basirikare 14. Ngiye bambwira ko nagiye muri gendarmerie. Ubwo nabaye nayoboye za brigade zo muri groupement ya Gisenyi. Mu kwa 11 99 nagiye kwiga muri EGENA, École de la Gendarmerie Nationale, ubugenzacyaha. Twarangije mu kwa gatanu, ariko nangije mu kwa gatanu nabonye ipeti rya lieutenant. Ubwo polisi nibwo yari ikijaho, nahise ntangira na polisi. Kuva 2000 kugera 2008 nabaye muri commande, mba no muri administration. 2008 nasubiye muri university, mu ishuri rikuru rya polisi Musanze, aho nahamaze imyaka 4, mpakura impamyabushobozi icyiciro cya kabiri cya kaminuza muri professional police studies. Nangije muri 2011 mu mpera zabo, nahise nza gukora muri headquarter ya polisi Kigali, ntabwa imirimo inyuranye, ariko nakoraga no muri JOC, Joint Operations Center, nkagira n'umunsi wo gukoramo nshinzwe gukurikirana umutekano w'igihugu wose ndetse no guhuza inzego zose z'umutekano. Ubu.